ngiye kwita mvuga ngo ibyo na postinze ngiye impamvu kwera ko hano ntago ari Muyango sibyo ariko tuhere kuri icyo nindira ngiye kintu ndi kukubwira izo chat mwoherereje ibyo bintu Madiva ari kuza akavuga ahangaha sibyo Shate iyo utazana ari kubabara ntabwo nabura kuza kwa ko ngiyewe ntabwo nkunda amatiku sibyo ikintu cya mbere ngiye banyoherereje tureke kuvuga igihe iyo show yapangiwe kuko aho ipangwa uwo Madiva arabizi neza ni wowe wabimusabye so rindira nkubwire Brian nabyumvishe nari mari sibyo so ikintu gihari chat noherereje Godfather kontra banyoherereje bwa mbere kontra ya Shadibo kuyinyereka iri munsi ni kontra yanjye urebe nagiye ngira ku buryo amatariki agaragara hari ku itariki 7 z'uku kwezi abyumvishe nubireba urabibona nkuhaye screenshot and then Muyango yasinye kontra ku itariki 9 ubwo rero ibyo bintu byo kuvuga ngo sinari impari nako ngo sinari ndiho ngo najeho nyuma ngo ibiki no umuntu nimba ashaka kuvugisha kuri avugisha kuri oya keza ukwetse keza bayigoye ku itariki 7 umva nkubwire Brian mbihaye Godfather jena post nahawe contract ku itariki 7 Muyango yasinye contract ku itariki 9 ibintu kandi yatangiye avuga ko Muyango atarari muri projet yego yabivuze koko ntabwo Muyango yari ari muri projet kuko n'amafaranga yadirinze kugira ngo Muyango yongerwe ahubwo Muyango niwe wongewe muri projet kugira ngo Muyango yongerwe muri projet nuko ababoss baba ari ababoss bataza muri aya matiku Madiva wowe wasabye andi mafaranga kuko bagushyiriye mu ndi muntu utari warapropose amafaranga umubosi yayakongereyeho kubera ko Muyango yongewemo ntabwo amafaranga bayakongereyeho kubera ko ngewe keza ari nge bongeyeho ngende neza none by'umuntu arabyita iki wa mana nawe nushaka umbwire nziguhereze Brian byagezeho burukubona usome ngibyo ku itariki 7 urabona hejuru harabanzi ya Shadi hasi hagakurikira iyanjye muyifungu unushambere nzikwereze ifunguke uyizane igifunguye yizane ifunguye ngaya amatariki ntari necessaire reka ntiyeme Karena babwiye ngo iki nababwiye ngo hagati y'abana bakobwa babiri harimo abantu ugiye gufata amakuru y'abantu mu yafungure byose none dukomeze twagiye murebe nazo dufungura kuko n'izindi n'iby'abandi byose nabyo twafunguye wemeye utemeye vuga story yawe tuyumve tutayumva ntabwo tuyemera nituyemera yego ngewe rero nari ndi muri iyo ntuza ahubwo Muyango bamwongeyemo Madiva nasaba amafaranga kubera ko uwo muntu atarari muri projet na boss yemerera kumuhindurira amwongera amafaranga ariho haje kubaho indi kontra ya kabiri bagiranye kuko Muyango atararimo Madiva we ngwamgaye kango baburetse nsoza icyo ngicyo rero ndatekereza impamvu yindi rero mwavuze ngo ntagiye kuri afishe reka tubigire clear Madiva wowe ntabwo nshaka kujya tujye mu bintu byinshi ariko urabizi neza ko wari umfitiye amafaranga and then jewe ndakubwira ngo nyishyura amafaranga and amafaranga y'avance y'iyisho kuri inshuti ufite ibibazo byinshi nkuko wabivuze ko wari ufite ibibazo ndetse ufite ibibazo byinshi amafaranga y'avance y'iyisho uzaba uyama nta kibazo ariko ngewe kuva baguhaye amafaranga nyishyura yo wari umfitiye mbere and then nawe ugenda ukemura ibibazo nk'umuntu ngiye uzaba unyishyura anytime ngiye ibyo nabigukoreye nk'umuntu nzi ko wari ufite ikibazo uranyumva noneho bakambwira ngo genda ngo ninjye kuri afishe ndabikweretse Godfather ukurikizeho izo ntuza bari kumbwira ngo postinge nkavuga ngo ntabwo nshobora gupostinga ntarabona amafaranga y'avance wabyumvishe aranyandikira aho ngaho ngo amafaranga nzayakoherereza mbere ya tariki 20
we musome ndi kugera zihindagura tumaze ko urakoze ibyo byose birimo ngo amafaranga nzayakohereza mbere y'itariki 20 amafaranga yaramfitiye ngibi n'ibi yagiye wayamaye mu bice ndakora kuri inshuti yanjye ugera aho ngaho mbwira ngo n'ayandi wumvaga wayanyaka kuko ufite ibibazo so nimba rongeye narakugiriye impuhwe singe kuhita mvuga ngo nge kuri afishe umereza amafaranga y'avance nagize impuhwe kubw'ibibazo wari urimo ntago nagize ntago ari uko nashakaga kugufasha uranyumva so icyo ngicyo rero impamvu nagiye kuri fraya bwa mbere ndatekereza mwisobanukiwe kontra yari ihari nayihawe ku itariki 7 iyo nza kwemera kuyisinya ndatekereza ubwo nari bube nagiye kuri fraya mbere ariko naramubwiye nti urabona amafaranga ya mbere yamvuyemo ugiye ungiyemo noneho ayandi ya fraya urabibona hano abyemeza ko azayama mbere y'itariki 20 umusore device ko nanjye nzajya hehe kuri fraya kubonera amafaranga y'avance urumva ibyo ngibyo yavuze ngewe of course nk'umuntu riders barampamagaye nimba ndi kubeshya ibi ngibi n'ubundi babiri bugende bikajya ahandi hantu barampamagaye kugira ngo nzahakore kuwa 5 kandi uwo nawe narabimubwiye nk'umuntu rero wari uzi ko mfite nzakora ikiraka kuwa 5 ndamubwira ni ngewe mbwira ese ko reve ku itariki 20 zirenze warambwiye ngo nibwo uzamaho avance ko zirenze ayo mafaranga uzayama amenye ko nzakora mu kirori cyawe cyangwa ntabwo uzayama amenye uko nipangira izindi gahunda arambwira ngo reka asabe umva ibyo ngibyo nge Brian ntabwo njye mu bintu byinshi mvuga ikintu mfitiye fact nta bindi bintu umva ibyo ngibyo yaba hari abadahari ngibyo nandikiranye nawe kandi nabitanze musome muri abantu bakuru mwumve nimba ari icyo ikiri muri message hari ndisharije mfite ino telefone nago nzahane uri kumva muyango bro reka mbabwize ukuri aka kazi mukora ngo ko kugira ko guhostinga ngo difa we nuko utari hano mu Rwanda aka kazi ko guhostinga karimo amafaranga menshi mubwira ngo amafaranga menshi agiva hehe ntago ava muri kuno guhostinga ngo baraye mu kabari ava mu bakire babahereza amafaranga yo babahereza ibikorwa byabo byo kubamamariza uri kumva bro utagira ngo amafaranga menshi ava muri kano kazi ko guhostinga kandi muri kano kazi ko guhostinga naho kagira ngo ni amafaranga makeya harimo amafaranga akaba havamo umugati muyango akaba yimishije keza banza byaba biteye agahinda muyango yaba yakoze akamubwire godfather byateza teriski ngewe nago usibye ko abagore bagira ubugambo baba banakuzemo bashaje baza bakavuga inkuru zabo ngo za kera urabona ngo kera ngo byagenze gutya na gutya bafite imyaka nk'iy'ibyiyoni bagenda bakazana ibintu bya kera ariko twebwe reka tuvuge kuri message tuvuge nicyo turavuga kuri show yarayibaye nijoro kuko niyo baje bashwana nubwo nagiye ko nabona bagezanga bagatangira ngo bakajya ngo runaka yabanaga nundi ngo baratandukana ngo mwajya ngo byebereze mukazana ibintu wamwe impamvu muyango yagiriye kiza aramaze cacakanya mbigusobanurira ahubwo ikintu kiba cyarabayeho ubutumwa muyanga aba yaratanze aba yaramuhaye naga ariko baba babujyanye ngaho ibintu byagera kuri Keza Teriski bikagenda byahinduye isura noneho uwo nguwo watanze ubwo butumwa akongera akagarukana ubundi nabwo butameze nkuko Keza Teriski yabutanze ari byo ndira kubwira ngo hagati yabo hahitajyamo igikuta kimeze nkaho nyine ari urwango umwe akagira urwango kandi nanjye reka mbisubiremo ahangaha mbibwira abantu bari ahangaha nimba uzi yuko ngewe tutari inshuti ceceka niba uzi ko tutari inshuti ukaba ubizi neza ko dufitanye ikibazo muri no mihanda uzahanura koreye kuhamara iki control tujya tuba clear kandi tujumva tujya tureka kubiryarya banza wumve ureke kuza kunsekera wigira nkaho nkunda kandi utamwe ese ko muri kunzibiriza amatara muri kubona nge nari mu mwijima abonara skora uri muri uwo bari banzibirije amatara kandi ninyu mwijima uri kumva asohori oya bagende nsigare hano ngenyine uri kumva man nari nkiri kugusobanura Godfa ibi bibora by'aba host bibamo amafaranga menshi iyo ariko bari kumvikana kubera yuko harahugera bakakubwira ati nshaka uno muho ati se wenda muya n'urugero kuri muyango muya kuko muyango niwe nyine bakunda guha akazi kenshi
uri kumva muyaho ko kano kazi wenda Muyango akavuga ati ngiye hano ntabwo nakora cyangwa se ntabwo nzaba mari urumva niba mubaza ngo none se na wundi mu host waduha kubera yuko afitanye ikibazo na Keza ntagari bumutangemo mu host uri kubyumva uyu ni Dekate banya kandi bagombaga kumuha ntabwo mbizi navuge twumve yo you are welcome uri kumva man uri kumva kubera yuko atari bumuhesha atari buvuge ngo runaka niwe ndi buhesha akazi ugasanga nyine n'uwo ngo nawe abihombeyemo kandi atarakwiye kubihomberamo uri kumva aba bana ibi ikintu nge cya mbere nanga kubera iki mushaka gufata ibintu byanyu mwapfuye zamani haba hakantu gato yakaba aribwo mushaka kubigarura kubizana ibyo byo kwandika ngo mwanga afite drama bose bafite drama nta n'umwe udafite drama hano gute rero ahangaha Shadiba muri Keza Shadiba birimo Shadiba zamuke oya ariko Shadiba barabizi ukuri ibintu biteye umva Brian ukuri ibintu biteye urumva harimo ikintu cya animosity hagati nubwo Brian arimo kubica ku ruhande ashaka kuba too diplomatique urumva hano harimo ikibazo gikomeye kigomba na Shadiba birimo yego na Shadiba birimo uko umva nimuvuge murangiza kuvuga nimurangiza kuvuga the contract urayibonye contract bari basinye nimba ari biki oya ntabwo nayibonye buriya wabyumvishe contract bwira ntayo nabonye iyo contract njye nimugora bayimaye urumva ibiporo nagomba mbere mu bice byose ariko nayibonye hariho iyo contract yari yanditse amazina harimo Yamano harimo Muyango harimo Shadibu harimo DJ Kaspi harimo Nanoza na Teriski urumva so ibyabaye nyuma rero nuko ngo harimo abamwe batashatse gukorana n'abandi bitewe n'amabifu bafitanye urabizi nyine abakobwa urabazi na Brian yabivuzeho ngo nyine ngo nanjye ngo ndakorera ahantu dufitanye ikibazo of course birumvikana ntabwo wanyinjije kandi Muyango urumva afite izina rirenze rya Ntuza Muyango ufite izina rinini okay yeah of course niyo mpamvu wenda byarangiye ari gukoza igitaramo so ikibazo cyari ni kimwe kirenge hari underlying issue y'igitaramo ikibazo ntabwo igitaramo ikibazo ahubwo hari ibindi bintu bapfa ibyo bintu ni ibihe rero bamwe barimo bashinja abandi ibintu birabizi nyine ibintu runaka ushaka ko batashaka kubivugaho n'uburenganzira bwawe ariko niba bashaka kubivugaho tonight oya bivuga nyine nibo durasasa inzobe Deka niba bashaka kubivugaho tonight ngewe ibintu numvishe manda zombi biraza kuvamo abantu babivunikiramo kuko baraza gushyirana hanze bimwe biteye ubwoba bivuga nyine nimba ubizi nagira ngo nyine urabizi oya nje ntabyo mvugaho ni kuko ntabwo ari ngira ikibazo ndashaka ahubwo uwadutumiye asanga urubanza sawa naribi wowe nyine ubwo byihorere we reka rero ubwo ibyaba ari nayo mpamvu hano muri ino kesi yawe uretse gatoya Deka harimo umutipe witwa Madiva ariyo wateguye icyo gitaramo ari nawe ufite ubugambo bwinshi bamuhamagara bamuzane hano Madiva mubeze nimero Madiva bose bazamure urakoze cyane Madiva uyu mutipe witwa banza wumve uyu muhungu witwa Madiva ndabyibuka ejo bundi avugana na Ntuza na Muyango kuri telefone